Okay, mbere yo gushyira kontake mo hano tugikona dusobanure tuno tunumo hano ndetse n'uburyo ki tugiye tukurikirana n'icyo tugiye dusobanuye. Muri mu byukuri imodoka itarimo kontake cyangwa se kontake mu gihe itari muri kano kantu, iyo ukoze kuri vola ugasa nk'uyikaraga itijyamo icyo bita antivore. Igihe antivore igiyemo bivuze ngo nk'urugero nk'umuntu agiye gukora ku modoka yawe cyangwa se agiye kuyifata nta burenganzira afite, vola ihita yirokinga. Bigasaba yuko wowe ugiye kuza kuyitwara ubanze gushyiramo kontake kugira ngo ya vola ize kuza kwifungura. Ubu ni nk'uburyo bwa security bwo kugira ngo hatagira umuntu waza nyine ngabe yatwara imodoka yawe wenda mu bundi yakoresheje ubundi buhanga butandukanye. No kuvuga ngo rero iyo ushize kontake mu modoka yawe mu gihe harimo antivore, ukata kontake gahoro unanyeganyeza vola kugeza igihe wumvishije akantu kavuze, igihe vola yawe ikongera igasubira muri normal position mu gihe ushobora kuba wayikata umukiri gukatika. Iyo urangije rero ukase kontake rimwe ujye muri kano kamoda kitwa arc, icyo gihe n'ubwo ngo uba ucanye imodoka ariko utarayicana yose, ukase ukajya kuri on, noneho nibwo ihita wumva ko yicanye ariko utaracana moteri cyangwa utarataninga on engine. Icyo gihe wumva ko iri guhuma ikakureka n'amatara hano muri dashboard atandukanye. Noneho kugira ngo ucane moteri nibwo noneho uza ukajya kuri kano kantu kanyuma ugakata rimwe gutya, wakumva yatse ukarekura gutya. Ikintu rero ugomba kwitondera kuri kontake ishobora kuvunikira mu modoka mu gihe ukoresheje imbaraga nyinshi cyangwa se mu gihe uje uri guhubagurika ukata wenda gutya vuba cyane ushobora kuyivuna, cyangwa se mu gihe urimo gukora antivore hari abantu bazi ugasanga ari kugira gutya ari kunyeganyeza cyane, ariko biba bisaba ngo niba wenda hanagiyemo na antivore gutya uze ushyiremo kontake witonze, ukate gahoro wumve ko imodoka wikase witonze nta kintu na kimwe kikwirukansa.